It was at this moment he knew. He fucked up. Pujen. Nari muhamagaye mukanga ajye kumfungiraho igitanda cyarafunguye.
nimba ari ugusaza sinzi rwose ngo urya ngo ngo numuki niho nkore ibintu byo mu rugo byose n'amashanyarazi n'amazi niho nzira turwese agira inyogoke uriya muntu araguhekwe burundu Yesu uje nguri mu mitumba nguri mu ngo munsi nayiwe ese ubundi nijoro ubwo uva wumva bimeze neza fresh mu rugo nyararaho maze iminsi numva ntazi ikintu rwose kiri kubura sinzi ariko ntagomba nabyitayeho rega mba nagiye kwa mukozi kagira inkuru neza muhena wa n'umugabo buri munsi mubona bagiye numva ikitaro cyo kunyuka none hari ukuntu ngiye maci nyakegera nje gukamisha ngeze ndakomanga ndakomanga reka da ndakomanga reka da hajya numva Muko agira iwawe ugira n'igitanda cya rasoro reka nicyo namubyanga ngo agiye kumfungira cyarafunguye Nudatebuka niba ugira ngo ndakubeshya tambika Dera dukubita ni harahiye Ajya yose Masaka iminsi ngo ni gitu Tambika murahurira harahiye atarahagera Nahoze nkubwira kuri uwo mugabo azagusenyera Uje Nanjye nkabibona nkabibona Umva irukanka Nanjye hari ahantu ngiye kwa mudahira Ngiye kureba ko bahishije imbetezi Reka nsimbuke ntabwo byoroshye Maze iminsi none akabeteza indeyo ko bahishije Ubwo rero genda ugira urugendo rwiza n'urwo rwawe Yewe reka ngene Niba utamumenera amazi nta kazi ka wa mugore Ubwo binda Niko sha musore wanje ejo wundi ngiye mpohereze ngo ujye kumfungira amazi nurangiza ujye gufunga byose sha ujye gufunga byose ubu nari nkohereje nkwizeye ariko ubu ntago nakugeka kuko ibyawe nabyumvishe nabyo ariko se boss wasanze nafunze neza se ntibyari tayari wanyishyuye amafaranga sitanyizeye abo bantu babiri wakubwira ngo ngiye ngo nyuma aho naragarutse nsubira mu rugo iwawe inkanda ariko boss we ndimo n'umukozi wanjye niko amazi warafunze ndabyemera naranakwishyuye ariko kugenda nyuma yaho wansubiriye mu rugo kandi ntabwo wemerewe kujya mu rugo ntakohereje naguhaye atansiyo sinzi impamvu utabyumva nk'ubu ngubu nari ngwarukushya nkohereje ariko hari inkuru ingezeho bansanze hano hakurya muri ya mirima yanjye muri za ntoki ndimo kureba ko abakozi bazutiye neza bazumbiye neza ariko hari umuturanyi uje mbwira ko wagarutse mu rugo kandi ntabwo byanshimishije rwose hoya ariko reka nkubwire kugenda harazamo n'imirwano aho ngaho harazamo n'imirwano kuko ndi kurakara cyane boss nuzaramo igitubwira bahombye cyane rwose nuweze ndumete kandi tsenda funga ubwo ni bapfunga tuzarafunga n'amazi wowe kugukaza ntabwo binanira wanjye urufunguzo amandi ufite boss wanjye umwana w'umuhanda ruzingo nuweze Ha bintu byinshi n'umutaranzu banakumbarira nyuma wawe. Ntabwo wari kundengana hanga. Bira bintu byo kumfatirana wansize mu mirima yanjye, ndimo nkontorora nakoreza mu rugo, reka nze noneho mpangane nawe. Nimba mva kuri umusore. Noneho nge mwemeje, genzi minisitara muri salo muri nka rutanga mu cyumba. Reka nze noneho nkwereke. Uzi ko nge mfata itafari nkarifungira muri gereza. Jewe nafashe amashanyarazi insinga mu rurabura horka utakunkanga ngari aho yatsera na babakire ngamwe ngo ngende ngendere wawe ntago nabona umwanya kwirwa ndwana nawe musinzi sha uje ushaka kuzajya nkinira kwate batwagiye se muzi mama kuri to kanze noneho nkwemeje n'imigere iravuga ni ngumisha uri serious Jendi seri mali na kaje jendi seri akareka bakire ngara waje birwa bankanga wa jendi seri jera katukufeza ruzingo ruskara mwana wa muha ntabwo wagira wa uranyemeza muri make ndakwemeza urumva urite ya jendi tayari ndakubita no mugora kwanga mite mujyana wa none tunabana nane cyangwa cyo aba uje njanga je bashaka kuzanga wa bitera namutsindira none tunayebona niba mama mutazi gutanga kaya mu burere bwanyu abana babahungu twebwe twanze nkwemeza twatwariye mini urumva nkwemeza none urumva bitega Ngiye
Oh shit!